Cameraman, guarda, ma ti fate vedere. Mari murangije match ya Etincelles bitatu kuri kimwe n'umukino wabanye gute? Umukino twari woroshye kuko match zose twaratsinzwe kandi niyo twari dukeneye cyane kurenza iringi navuga ariko n'amahirwe makeye twagize n'ibibazo nibe bibi bibaho ariko icyo turi gukora tugira ngo tugere ku ntego n'abafana nkaba nshimira abafana baje nubwo ari bake ariko bari ku mutima wacu kandi atatuye ku mutima wabo ubundi wari uzi ko n'abake bari buze ntabwo nari mbyiteze kuko ariko sinabarenganya kuko icyo baba bashaka ni bagishimye gusa iyo batayibonye hazamo kutishima ariko nabashishikariza ko baza bakatwegera kugira ngo n'ibiri imbere bizagende neza ijambo rimwe kubaje ni ukubashimira kandi batuye intsinzi y'uyu munsi kandi batuye ku mutima abataje se abataje nabo bihangane ndabizi ntabwo bishimye ariko icyo turi gukora turi kugira ngo twongere twiyumve.